mushaka mu rugo rwanjye jya ubaho hirya iyo ngiyo mugendane mujye mukorana ibyanyu hirya njye mukanzira aha ngaho mu rugo rwanjye bararaka rero nuko baramukubita baramwica nyine. Ikintu amwicishije twabonye amukubita gusa ngo ni umusambane kuko ni nabyo ibyo bintu bapfaga kuko agiye kumukubita icyuma bati ndongora umugore iwanjye uhabaza iki. Ikintu cyatubabaje ni kimwe, umuntu agutwarira umugore asigana kwishe. Mu karere ka Gasabo mu murenge wa Rusororo umugabo yakubiswe paka yitabye Imana. Ni ku itariki 15 z'ukwezi kwa 4 2026 nibwo umugabo yaje gukubitwa ahita yitaba Imana. Abaturage bari mu gahinda n'amarira, bamwe bahahamutse abandi barwara imitima bitewe n'urupfu rw'uno mugabo wakubiswe paka yitabye Imana. Uyu mugabo yasambanyaga umugore w'uyu mugabo witabye Imana. Rero umugabo wa runo rugo yaje gusanga umugabo yarinjiye urugo rwe, nibwo rero uyu mugabo yaje gukubita umugabo wa runo rugo. Uyu mwinjira n'umugore nibo bakubise uyu mugabo wari uno mugore, birangira rero uyu mugabo yitabye Imana. Byarijije benshi, bibabaza benshi, n'agahinda gakomeye cyane. Uyu mugabo yapfuye urupfu rubi cyane, gupfa ukubiswe unigagurwa n'urupfu rubi cyane. Abaturage bari mu gahinda n'amarira bitewe n'urupfu rw'uno mugabo wakubiswe paka yitabye Imana. Abaturage bavuga yuko uyu mugabo yari umwinjira, ariko uyu munsi yaje gufatanya n'iyi habara ryiwe ry'umukobwa ry'umugore, birangira bakubise umugabo nyir'urugo baramukubita cyane kugeza ubwo yitabye Imana. Ubugenzacyaha bwataye muri yombi uyu mugabo w'umwinjira wakubise umugabo mugenzi we paka hasize ubuzima. Abaturage basabye ishami ry'ubugenzacyaha yuko n'uyu mugore yafungwa kubera ko uyu mugore niwe nyirabayazana uru rupfu. Intandaro ya runo rupfu uyu mugore ashobora kuba abifitemo uruhare kubera ko nago yagiye kuzana undi mugabo yagiye mu kazi, birangira rero azanye undi mugabo, nibwo amakimbirane yatangiye mu muryango, birangira umugabo yigendeye. Nibwo agarutse mu rugo rwe aje gusaba imbabazi, asanga umugabo yamwinjiriye urugo, birangira rero uyu mugabo ahise akubitwa biramurenga, birangira yitabye Imana. Yakubiswe uno munsi ku itariki 15 z'ukwezi kwa 4 2026 yakubiswe paka yitabye Imana. Inkuru irambuye ni mu kanya. Nimerwa bwa mbere ugeze ko no muyoboro wa Kidasamura TV Rwanda, ibuka gukora subscribe, ufungura inzogera kugira ngo uzajye ubasha kubona byinshi dukora hano mu gihugu cy'u Rwanda.